Yego sha, yego sha, yego sha, yego sha, yego sha, yego sha, yego sha. Wahisemo neza. Afresh TV tukuzaniye amakuru meza kandi arambuye neza cyane. Inshuti muvandimwe, usabwa gukanda akagambo ka subscribe hasi aho, cyangwa se s'abonner mu rurimi rw'Urufaransa, n'akajegeri, kugira ngo ubone amakuru neza vuba utarushye. Uyu munsi mbazaniye amakuru aturutse muri Demokarasi ya Congo. Urugamba rurashyushye cyane hagati y'igisirikare cya Congo na M23. Igisirikare cya Congo FARDC cyavuze ko kigiye guhagurukira M23 mu gihe gito cyane, ngati igikure mu duce two yafashe. Kandi igisirikare cya M23 nacyo kikavuga ati: "Ntibishoboka, ntibishoboka, kuko imbaraga twabakubitishije naho zagiye, naho zagiye ni hahandi natwe turi bubahagurukire." Niho hahandi natwe turi bubahagurukire, tukabarasa mpaka itaka ribirinduwe. Mbibutse ko uyu munsi bishe abasirikare b'Abamayimayi babiri muri Masisi uya Rukwetsi. Aba bakaba bahitanwe n'abaturage, ngo ati abaturage bitabaye bagiye kubatema, maze nabo baba barabahitanye. Urakoze cyane kuba uduteze amatwi. Ukande subscribe cyangwa se s'abonner na like cyangwa se aimer na comment ku ubusobanuzi burenze. Bye wa comment ngaho ngaho kabisa.